Alright, ni Precision TV rero nge ni Desire wenda mushora kutwihanganira ko tumaze iminsi tutabageza ibiganiro bigiye bitandukanye ariko uyu munsi noneho twaje kandi murabona yuko tufite abatumirwa kuva mu itorero bari buze kutubwira riri hano muri Fort Worth muri Texas aho turi buze kuganira turi bugirane ibiganiro bigiye bitandukanye bari buze gusubiza nibibazo bitandukanye mu murimo w'Imana barimo bakorera hano muri Texas reka rero dusuhuze mwebwe mwese mudukurikiye kuri Precision TV nge ni Desire wenda mbere yuko tukomeza reka mbanze mbabwire yuko mu batumirwa turi kumwe n'umuyobozi ukuriye abavuga cyangwa se abizera cyangwa se amatorero avuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'ikirundi muri conference ya Texas n'umuyobozi mukuru yitwa Tengera Gasoda wiriwe neza urakoze cyane Gasoda rero turi kumwe ntabwo twibagiwe nanone n'abagenzi be bakuriye cyangwa se abayobozi b'itorero baraza kutwibwira n'imirimo bakora hano muri itorero rya Fort Worth nuko ryitwa bakwitande nitwa Jacques Bigirimana fite umugore n'abana batatu Jacques Bigirimana ufite uwe murimo muri ritorero ise ni rihe torero wenda n'abadukurikiye abakurikiye Precision TV bakamenya iryo torero ryari ritorero riri mu karere ka Fort Worth ntabwo turaryita izina ariko turaryitwa itsinda ribarizwa muri Fort Worth rivuga ikirundi n'ikinyarwanda. Alright, ni itorero ry'abavuga ikirundi n'ikinyarwanda hano muri Fort Worth izina ryo riri mu nzira ngo hari na liste bampaye y'amazina bazahitamo turi kumwe nanone na mugenzi we bakwita nde wowe nanjye nitwa Master Gade Rukundo Nsengiyumva bakunze kwita izina rya Sauve nanjye nkaba ndi umujia muri ino torero nkaba nyobora n'urubyiruko muri iri torero ibirenze ibyo ngibyo byose ni ukuyobora abantu ku mana kugira ngo tuzamuke ku nyanja y'ibirahure. Amen. Turi kumwe na mugenzi wawe wamumpera microphone nawe akatwibwira. Nitwa Muhire Mboneza Janvier nkaba mbarizwa ngaha ku itorero rya Fort Worth rw'ikinyarwanda n'ikirundi nkaba ndi umupapa w'umwana umwe n'umugore umwe nkaba nshinzwe icyiciro cy'ububitsi n'umunyamafaranga nkaba nkuriye n'icyiciro cy'abadiyakoni. Mwabyumvishije ariko rero turi kumwe n'abayobozi b'iryo torero twagiriwe n'ubuntu turi kumwe noneho n'umuyobozi mukuru hano muri conference ya Texas reka rero wenda tubahereze ikaze wowe ukifungura cyangwa se ukijya kuri Precision TV reka tuguhereze ikaze tukwibutsa nanone gusubscribinga kugira ngo ugikomeza wumve ndetse n'ubutumwa bugiye butandukanye aba aya matorero agiye atwaye reka rero kwikubitiro wenda duhere ku muyobozi mukuru atubwire imvo n'imvano y'ukuntu bahisemo gukora iyo conference y'abavuga urwo rurimi rw'ikirundi n'ikinyarwanda. Murakoze cyane kumva akanya ndetse tuva ku byerekeye itorero ry'abadivantisite umunsi wa karindwi. Itorero ry'abadivantisite umunsi wa karindwi rirasanzwe ku isi yose ariko nk'uko mbajije iby'amateka yacu nk'uko twabitangiye no kugira ngo itorero riremo ubumwe rigere amatsinda atandukanye arema icyo bita division y'abavuga ikinyarwanda n'ikirundi ni ibintu bitatworoheye ni n'ibintu bikiri mu nzira tutari twagera ku ntego zacu dudushaka kuko nk'uko twari tumaze kuva mu bihugu byacu byatubyaye tugatatanira ino muri Amerika harabari Austin Houston Fort Worth nk'uko turi kwivugira hano San Angelo, Abilene, amasiri yose yo muri Texas. Ni abantu bari bavuye ahantu hamwe ariko baza bakajya ahantu hatandukanye. Benshi rero bagombaga kugera aho bagera mu masiri yabo bagashaka uburyo basenga. Abenshi barabinaniwe kubwo imirimo, kubwo kutamenya iyo bajya, kubwo kunanirwa icyongereza. Kuko igihugu turimo ni igihugu gikoresha icyongereza. Ariko Imana ntabwo yadutereranye. Bakomeje kwisuganya, bishyira hamwe. Baba 10 baba 20 abari bo bose batangira kurema amatsinda yabo bantu bari muri ayo masiri batangira kwiorganiza no kwishyira hamwe kugira ngo bakomeze gusenga ya mana bamenye
icyo ni ikintu tugomba gushimira Imana. Amen. Amen. Arakoze cyane rero turagaruka gatoya nyuma yako karuhuko gatoya turagaruka noneho ku bindi bibazo tugenda badusobanurira ndetse tunashishikariza nabantu bari mu bice bitandukanye haba bageze muri Amerika haba bakiri muri Afrika ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye haba I Burundi mu Rwanda ndetse no muri Congo gukomeza abasengeriye umurimo aba bavandimwe bari gukora ndetse tunababwira kuzajya baza muri Texas. Amen. Reka turagaruka mu kanya gatoya rero reka tubabwire ngo ni Precision TV. Turagarutse rero nkuko twari turi kumwe babashyitsi bacu turacyari kumwe tubibutse yuko twabasuye umuyobozi mukuru w'itorero rya hano wenda watubwira muri rusange wenda ababizera mufite ba hano muri itorero rya Fort Worth bavuga ikintu n'ikinyarwanda ugereranyije mubare mugeze kuri bangahe turi kuri 66 abandi batwagerageje kubara aza tubona imisi yose. All right. Urumva yuko hari babantu tujya tuza tutanditswe cyangwa se tutajya tuza buri gihe ubwo nubwo bashobora kujya kurenga nabo 60 na bakagera wenda mu 100 bitewe n'ubwitabire. Urakoze cyane kuduhereza imibare wenda reka twongere tubibutse yuko twasuye aba bayobozi negeranye n'uyu musore cyangwa se n'uyu mugabo araza kutubwira sinibuka niba hari umupapa ko muhire we yatubwiye yuko ari umupapa tayari n'ukuri ni byiza cyane hanyuma Sove watubwiye yuko nawe uri mu bamwe mu bayobozi b'itorero ariko ntago watubwiye ngo muri itorero rya Fort Worth ukoramo iki bo muri itorero rya Fort Worth mpagarariye ikiciro cy'ishuri ryo ku isabato ndi n'umwanditsi wari n'itorero rya Fort Worth ndetse akaba ari ngiye wowe n'urubyiruko rusange. Amen. Ikindi kandi nanye ndu mupapa. Ah, urumva. Amen. Urumva. Urumva ko ni byiza cyane afite umugore umwe ntagari babiri muhire. Wenda abantu bashobora kwibaza bati itorero ribayeho gute? Itorero ese kugira rikore bisaba iki? Kuko itorero ntago riza gutyo gusa risaba icyo bita financial cyangwa se mu buryo bw'umutungo ese wenda yugereranyije n'iri wacu twabaga ubona ubigereranyije ubona abantu cyangwa se abizera bagikunda kwitabira gutanga kimwe mu 10 ndetse n'amaturo ese umurimo w'abadiakoni wo bameze gute ese suguhatiririza kuko icyo dushaka gukora no kugira ngo tubigereranye utubwire umurimo ukora uduhereza ishusho rusange muri makia nk'umunota umwe. Icyo navuga ku kijyanye n'uko dukora nuvuga ngo ubwinshi bw'abizera bujyana n'umusaruro. Ntabwo umuyobozi w'amasubo 65 tugira umusaruro w'abantu 100 n'ibintu bidashoboka. Nuvuga ngo rero iri iwacu twasaruraga byinshi kuko twakoraga turi benshi. Iyo bigeze hano rero abantu benshi ntabwo bakora kuko ntabwo ari yaraye mu kazi ngo aze gusenga ariko abaje barakora. Byukuri 65 nkuko yabavuze umusaruro tubona uhwanye n'uko bangana. Byukuri nabako abaza baranakora. Amen. Amen. Reka dushimire cyane abizera bo mu itorero rya Fort Worth hano bavuga ikinyarwanda ndetse n'ikirundi no kuri Imana ibaho umugisha kandi mukomereza urumva ko mutajya mugora muhire cyane. Hanyuma reka tugarutse ku muyobozi mukuru w'intara wenda niki gituma ubona abantu batagikunda gusenga ngo ubone yuko begera Imana koko nkuko byahoze nkuko mwabikoraga mbere. Ya urakoze cyane ku kibazo mbajije. Iki kibazo cya mbere kirajyana n'amateka y'isi. Ni ukuvuga ngo iki kibazo ntago kiri bugere mu itorero k'inzaduka kuko ni ikibazo uhereye ku mateka y'Amerika y'igihugu turimo ni igihugu cyubakiye kuri Bibiliya. Aho mu perezida yajyaga kurahira agafata Bibiliya yubahiriza amategeko yayo. Kandi si roga Amerika yaravuga ngo mu mana nimwe twiringiye. Aho rero aho Amerika igeze yasubiye inyuma. Hahandi aho buri wese yagombaga kwicara azi Imana ubu byararangiye ntakibuka Imana. Ayo ni amateka y'igihugu turimo. Ntabwo igihugu rero gitandukanye abaturage ba Amerika bahwanye n'abaturage bo muri Afrika.
batandukanye ubwoko bwa Amerika ni nk'ubwoko bw'iwacu. Aya namateka Yesu nuko uvuga rero ngo noneho bikaba umwe hari ko kubimukira. Iyo bimukira bavuye iyo bava bajya mu gihugu kitari cyabo haba icyo bita kurwana n'ubuzima basanze. Bushobora kuba ari ubuzima bworoshe ariko kubumenyera bikagora, bishobora kuba ari ubuzima bugoye kongera kuyinstala bikagora. Mu cyongereza baravuga ngo ni struggle, batangiye ku struggling. Ni ukuvuga ngo rero ibyo noneho bikongera kuri abo bimukira byageraho noneho bikaba akarusho kuri abo bimukira. Urasanga rero abantu bacu bararetse ijambo ry'Imana babitewe n'igihugu bagezemo. Ikindi cya kabiri, bibagiwe icyo barahiye. Ariko kuko dukomeza kubibona ko ari ibyahanuwe, Paulo yarabivuze ageze mu rwa kabiri rwa Timoteyo gatatu ku murongo wa mbere. Yaravuze ngo umenye ko mu minsi y'imperuka hazabihe bigoye, kuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya birarira batumvira n'ababo. Rero ni ukuvuga ngo abantu benshi bakunze impiya bibagirwa Imana. Mu kugana heza si baravuze ngo ibigirwamana bya benshi muri iki gihe ni mamoni, kandi mamoni ni amafaranga. Amen. Abyumvishe rero yumva ko tutorohewe abantu tugikunza amafaranga n'ukuri tukibagirwa Imana, tukibagirwa ko Imana ari inayatanga. Ibyo ngibyo rwose tujye tubyibuka kuko Imana ibyo dutunze byose n'ubundi ni ibyayo. Ubwo rero birasaba ngo abantu tugaruke ku Mana nk'uko Gasoda abitubwiye, n'ukuri n'ibyanu ariko reka tubimenye, tumenye ko byanditswe. Turagaruka ku muyobozi w'urubyiruko. Sove, twari turimo tuvuga abasore muri iminsi, watubwiye ko ushinzwe icyiciro cy'urubyiruko cya kindi dukunze kwita cy'abajia. Ese mubona urubyiruko rwitabira ibikorwa by'itorero cyangwa se urubyiruko rwasubiye inyuma ugereranyije na mbere? Muntu mu bigaragara urubyiruko iteka ryose kugira ngo urubone biba bigoye cyane. Mu itorero rero nk'uko anabivuze kugira ngo ubone baje gusenga biragoye, ariko itorero ryo rishaka ingamba uburyo ryakora kugira ngo rigarure ba basore. Ubu nibyo turi tukirimo, urabona mu myaka itatu turangije turi kwiyubaka dushaka gusengera twinsitara. Rero abasore nabo turimo turabashaka, ndetse niyo etapi iriho cyane. Turimo tugenda tubwiriza urwo ku rundi k'urubyiruko urabona bavuye muri Afurika bageza no muri Amerika, babonye byinshi cyane bibarangaza. Benshi bahugiye muri WhatsApp, Instagram, bakeneye kuba ibirangirire ariko n'Imana nayo irabashaka. Iyo niyo mpamvu natwe dushaka kugira ngo bagarukire Imana, n'ibyo ngibyo bakora babikore bari mu Mana. Hanyuma tugeze wenda ku murimo w'abadiakoni, umurimo w'abadiakoni muri ritorero rya Photof, kuko niryo twasuye. Ndetse wenda aho dukurikiye aho waba uri hose, aba ni abayobozi b'itorero rya Photof bavuga ikinyarimo, bavuga ikinyarwanda ndetse n'ikirundi. Noneho tukagirirwa n'ubuntu turi kumwe n'uyu muyobozi mukuru, nawe turi kuganira. Umuyobozi rero w'abadiakoni hano turi kumwe nawe ni Muhire. Umurimo umeze gute? Umurimo wawe urimo urawukora gute hano muri ritorero? Umurimo w'abadiakoni nk'uko bivuze ntabwo ari umurimo woroshye, kuko kandi umurimo w'abadiakoni ntabwo yuko ni umutima w'itorero. Niba wibuka mu itorero rya mbere intumwa igihe bajya gufata umwanzuro w'utora abadiakoni, ni uko hari bamwe bacikanirwa ku igerero baba barugabura, ukabona bacikanirwa kuko nta bantu bo kubasavinga neza. Abadiakoni dufite inshingano yo gusura abizera, tukamenya umuntu ufite ikibazo, umuntu ukeneye ubufasha mu itorero. Numva rero abadiakoni bahano barakora cyane, kandi mu by'ukuri nk'uko nahere mbivuga ntago turi benshi cyane, kuko nawe utewe ntago ari benshi. Rero turi bakeya, ariko ntekereza yuko uvuze ikintu cyo gusurana, uvuze ikintu cyo gusurana. Reka wenda mpite ngaruka ku mukuru w'itorero. Ese iyo mirimo muyikora gute? Twe twabitekereje kugora kubera imiterere y'iki gihugu, niyo mpamvu twicaye kuko dufite umusumwe. Tujye tubasura igihe dusoje amateraniro yo ku isabato. Ubu niyo ngamba twafashe kugira ngo twegere abantu, kuko niho akenshi baboneka. Reka natwe tubegere, dutange imbaraga zacu, noneho tujye dusura urwo ku rundi kugira ngo igihe kiri imbere gatoya tuzare ko abantu baza. Reka twumve noneho umuyobozi mukuru w'intara, noneho mwebwe nk'amatorero mufite muri intara ya Texas, ubundi
urudukurikiye ashobora kwibaza se abaho cyangwa niri atorero rya Fort Worth gusa. Ya no kuri dufite amatorero atandukanye muri Texas aro dukurikiye byumve ndetse n'abakiri muri Afrika bateganya kuza bagacika intege hango bagire ngo tubazasenga. Dufite amatorero menshi hano muri Fort Worth, dufite itorero muri Dallas ry'abantu bagera kuri 70, dufite itorero ry'abantu bagera kuri 220 muri Houston, dufite itorero muri Austin ndetse n'uyu turi kumwe akaba ari umukuru w'itorero yabihamya. Dufite itorero muri Abilene ririmo abantu barenga 30. Muri San Antonio tuhafite itorero, nukubwa rero ngo buri masiri yose afite amatorero. Turahamagarira abantu bose kuyoboka Texas kumva ko bazaza tukabakira bakisanzura. Hari abantu benshi bavuga ngo Michigan, Arizona niho haba amatorero, ariko turababwira yuko nino muri Texas hari itorero ry'Abadivantisita. Amen, amen. Umuntu rero wari uri kumva atazaza hano muri Texas rwose ndumva utacika intege, reka tubonereho n'umwanya dusuhuze abo mu itorero rya Michigan hariya. Ni ukuri turabakunda cyane. Abo mu itorero rya Arizona hariya, Pastor Joel turamusuhuje, ndetse na bagatipe aho ngaho muri Arizona, abantu bo muri Kentucky hari itorero naho rwose turabasuhuje ba Wellers mu itorero muyobowe aho ngaho. Ni byiza cyane kandi umurimo w'abavuga ikinyarwanda numva bitangiye gushyuha. Ariko mbere ubundi abajyango nibo bashyushyaga bakora umurimo cyane kugira ngo umurimo w'Imana ugere kure. Abajiya muri gukora iki ko umuyobozi w'intara yatubwiye yuko bakoze ibishoboka kugira ngo begeranye amatorero? Yego, abajiya nk'uko bivuze ntabwo twicaye. Mu mwaka wa 2018 tuvuyemo, twari dufite guhurira muri Arizona, umwiherero muri Arizona. Umwiherero wari uwo kugira ngo tugarure urubyiruko nk'uko nabikubwiye, ndetse twemeza yuko tugiye gushinga n'amashuri ku matorero yacu, amashuri yo kwigisha urubyiruko nk'uko nabikubwiye. Rero uwo mwiherero twavuyeyo twambitse umu master guide umwe, dusiga tumuha inshingano kugira ngo atuyobore iryo torero. Uvuga ngo umurimo urakomeje muri Michigan, nabo batangije ishuri. Uvuga ngo bajiya tunaga turajya mbere kugira ngo turebe ko umurimo wongera tugataha. Noneho ubwo wenda tugaruke tunasoza, kuko dushobora kuvuga bukira, reka wenda ndaza kugaruka ahangaha ku muyobozi mukuru w'intara. Ni iki muri gukora kugira ngo mufashe aya matorero ari kuvuka ndetse no kuzana andi mashya? Niziye ngamba mufite kugira ngo na wa wundi uri kure abone yuko hari ikintu kizavamo? Ya murakoze cyane. Iki ni ikibazo cyiza. Turashaka kugira ngo tubwire abantu bose aho bari, ari abizera waba uri muri siri, ariko ndatekaho nta siri y'umuntu umwe yaba arimo wenyine, ariko niho mwaba babiri. Dufite mission imwe, dufite inshingano twahawe iboneka muri Matayo 28. Yuko iyo umaze kwakira umwami Yesu akaba umwami wawe, hari icyo akugusaba: kubwiriza ubutumwa. Ubwo butumwa rero iyo umaze kubumenya tubwicarana, aho wari uri hose tangira inshingano yawe. Ikindi cya kabiri umugambi dufite, kubu twamaze kubitangaza kandi twabitangarije abayobozi b'ayo matsinda yose ahari, ko dufite amateraniro makuru azabera hano muri Fort Worth, akazaba tariki 2 na tariki 3 z'ukwa 8. Hazaba hari amatsinda yose, tuzaba turenga abantu 800 cyangwa se 700, bizaterwa n'ubwitabire bw'abo bantu. Ariko urukumva ko ni ikintu dushaka gushyiramo imbaraga. Usibye n'icyo, turafite iyi conference y'abazungu irashaka kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze gutera imbere, haba mu bikorwa by'abasore nk'uko umukuru w'urubyiruko abivugaga. Dushiremo imbaraga kugira ngo tutebutse kugaruka kwa Yesu Kristo. Amen. Amen. Urakoze cyane Gasoda. Reka rero wenda dushyire mu bikorwa, ndetse bakuru b'itorero ndakeka rimwe mubwirwa cyane kugira ngo mukomeze mushyire myizo maraga, ndetse abizeraho bari hose babone yuko abayobozi barimo bakora umurimo. Reka twongere tugushishikarize gukomeza wa subscribinga kuri Precision TV, uzajya uhasanga ibiganiro bigiye bitandukanye aho tugenda, uretse no gukora umurimo w'Imana harimo n'ibindi biganiro byo kubaka umuryango tuba turimo, harimo ibintu bya sosiyali. Reka wenda duze gusoza, ariko tunabaza wenda nk'abayobozi bitewe
nicyo akora ni giki wifuza ko umuyobozi cyangwa se umuntu mukorana mwakora ku buryo umurimo wawe woroha cyangwa se kugira ngo iritorero rya Photo of rikomeze gutera imbere ubigaragara cyane cyane nkanjye nk'umuyobozi w'urubyiruko nifuza kubona urubyiruko rwamaze kuba rwinshi cyane mu itorero umwuka azadufashe abo tubwire nabo bazatwumva amen muhi none wowe abadiakoni ufite barahagije buriya wararangije umurimo wararangiye wowe urumva wifuza iki kuri iri torero ni iki wabwira umuyobozi w'intara yagufasha cyangwa se n'umukuru w'itorero ni iki wifuza kugira ngo iri torero ryanyu rikomeze rikore neza icyo nifuza kwa yobozi nuko ngo itorero muriranye n'umubiri burya rero ntago umutwe wabaho ngo ugire umubiri udafite amaso udafite umunwa udafite amazuru udafite biranyice umubiri ubwo n'umubiri rero numva icyo nakora umurimo ntago ari uwacu ni uw'imana abo twebwe turi ibikoresho igihe cyose rero dukora tugomba kumva yuko atari two twikoresha ahubwo hari uwadushize muri uyu murimo kandi uzatubaza ibyo twakoze umva rero igihe tunacitse n'intege tugomba gusaba nyir'umurimo akatwongerera imbaraga numva rero icyo nabasaba singiye kubabwira muzankore iki ahubwo bakore nk'abikorera nk'abantu bazahembwa bagahembwa n'imana ishobora byose murakoze amen urakoze cyane hanyuma umukuru w'itorero ni igiki wowe wumva umukuru w'intara yakongeramo kugira ngo itorero ryanyu rya Photo of rivuge ikirundi n'ikinyarwanda rikomeze rikore umurimo w'imana ntaragira icyo mvuga ntabwo twacika intege nubwo turi umubare mukeya muri benshi cyane matemati navuze ngo ba 25 barahagije kuri itorero ariko umugabo umwe utwayereye yaravuze ngo niwe wenyine Imana iramuhakana ngo hari ibindi 70 dushaka kano karere ka Photo of karenze 70 kubumva ubutumwa bwiza Yesu akagaruka amen cyo twasaba umuyobozi w'intara nubwira ngo imbaraga ze burya arahangaha areberera amaso y'amatorero yose ubwo hari ahazagera ku buyobozi bukuru kugira ngo batwongere imbaraga afatanije rero n'umwuka w'imana kandi natwe tumuri inyuma turi kumwe nawe icyo azasaba cyose ntabwo azakibura rero twiteguye kubona abantu benshi kuko imana yarabyivugiye ibibwira Eliya natwe dufite abantu benshi bazaza kuko nta bwoba kwesobe mu gituro amen amen barakoze cyane hanyuma wenda turaza gusoza n'ijambo ry'umukuru w'intara reka twongere tukubwire ngo wakoze cyane kuburi kudukurikira cyane 5 kuri 5 no kuri Precision TV nge ni Desire reka mwibutse kwikirana ni Precision Lifetime aho turi muri gospel aho dukomeza kugira ngo abantu bakomeze bagaruke ku mana turi kumwe n'abantu abayobozi muri ritorero rya Photo of bavuga ikirundi n'ikinyarwanda noneho reka wenda umuyobozi atubwire ni iki noneho umwumva cyangwa se intego mufite muri uyu mwaka wa 2019 murimo mukora muvuga muti muri 2019 ubundi turifuza wenda kwavuka amatorero yanaya turifuza ko twagira kuri ni iki kintu nka conference ya Texas yabavugikiri ikirimo iki kinyarwanda n'ikirundi murimo mukora ya arakoze ndezere cyane kumbaza iki kibazo dufite intego nini kandi intego dusaba mu Imana kuzatubashisha turashaka kugira ngo amatorero yarabonetse turashaka kugira ngo dukangurire abantu basuye inyuma abantu bataramenye ubutumwa bwiza abantu bakibereye muri Babuloni kongera gusubira kuri gatanga ya mbere kugira ngo bagaruke ku isoko hanyuma bafatanye n'itorero kuko dufite abantu benshi baje ari abadivantiste ariko bakaba barabivuyemo dufite abantu benshi b'abapagani bakeneye kumenya Yesu dufite amatorero nanone akiraho atari yabona amikoro tubifashijwemo na conference idusupportinga y'abazungu yiteguye gushyira imbaraga mu bishoboka byose kugira ngo ayo matorero atarifasha abone ubushobozi abone aho basengera kuko rero muhire yabivuze ndetse n'abandi bayobozi n'umukuru w'itorero bagiye babisubiramo burya nanjye hari icyo ngiye gusaba abayobozi dufatanye ndetse bisaba n'uwo turi kumwe ndetse kuri njye ntacyo nakora ntafite uyu mubiri Yesu yabivuze neza aravuga ati itorero ni nk'umubiri indirimbo ya 18 iravuga ngo itorero riba ryiza ari uko rifatanyije ubu ngubu ntabwo nareba ndafite Desire ntabwo nahagarara ndafite amaguru kugira ngo nuzure rero mbe umuntu
nuko mbafite Désiré nuko mbafite Muhire nuko mbafite Sauve nuko mbafite Jacques abagabo rero turafite mu gitabo cy'uburezi kuri page ya 58 bananditse ngo kuko Imana yashize abanyamahanga mu bihugu bitandukanye aribo Eliya ndetse igashira Shadrake Danieli Yosef ibashira mu bihugu bitandukanye ariko ngo babaye abagabo nyabagabo mu gusoza icyo gitabo rero baranse ngo Imana ikeneye abagabo nyabagabo batagura ngo bagurishwe kandi ngo ibyo ntago bituruka ku muntu ku giti cye usibye gusaba Imana uyu munsi twize ikigisho gikomeye cyane kivuga ngo Imana isaba Salomo icyakoye gusaba aravuga ngo ayisabye ubwenge turasaba Imana kugira ngo duhe ubwenge Amen. Kuyobora uyu mukumbi ntabwo byoroshe ariko turi kumwe n'Imana biroroshe. Amen. Arakoze cyane rero wenda mbere tunashimire cyane wowe udukurikiye wowe uri bushyire mu bikorwa cyangwa se wowe uri bwumve ubu butumwa ndetse na naba bakozi b'Imana ibyo badushakaho waba uri muri litorero waba uri mu nkengero z'itorero n'ukuri turagushishikariza kugira ngo ujyuza no gusengera kuri litorero nabonye nta bandi bantu mwararitse benshi bya uyu munsi byagenze gute ubwo rero kumva yuko aracyasabwa gukora cyane kugira ngo abantu bagaruke ku Mana dore igihe kigeze ku minsi ya nyuma reka rero dusoze wenda sinzi niba Muhire mwaturirimbira akaririmbo hanyuma Jacques akaza kutusengera indirimbo yo mu gitabo iyo twese tuzi noneho ifite ibice bikeya kugira ngo amasaha arimo atwegera noneho Jacques mukuru w'itorero araza kudusoreza n'isengesho hanyuma nongere mubwire ngo uwakoze guhitamo Precision TV turi kumwe n'aba bayobozi bo muri Fort Worth mu karere hano muri Texas turi kumwe ndetse n'umukuru w'intara na Muhire hariya akaba ari umubitsi muri litorero akaba anashinzwe abadiakoni turi kumwe nanone na Sauve ashinzwe icyiciro cy'abajia akanashingwa nanone icyiciro cy'ishiryo ku isabato Jacques wakoze cyane itorero arariyoboye n'umukuru w'itorero Gasoda nawe wakoze cyane reka noneho indirimbo mwatuboneye ni akangahe 38 reka tuyiririmbane Unambe kumana noye mure bona nuterwa ni magarara uzagaruki gwararutare iyo tu Zawamaoro tugezi mbere y'Imana namiro kuri ya wirangana komeza ubutwari no kwizera rutara Zagororera
Musumba Nitwihangana tuzaba mahoro tugeze imbere y'Imana. Amen. Oruwera, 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 izina ryawe rirabukibaye. Amen. Turagushimye kandi turaguhimbaje. Tugushimiye ibyiza byinshi ikorera twebwe abaramye ku ishusho yawe, ubukomeza bwawe icyubahiro. By'umwihariko waduhaye inshingano. Igihe waremaga Adamu, wamubwiye yuko arabaye igisonga cy'ibyo waremye. Niyo mpamvu natwe twicaye ahangaha turi ibisonga by'umurimo wawe, kandi twiteguye yuko ugiye kuza vuba ukadutwara mu bwami bwawe. Twahoze mu kiganiro rero cyiza cyubaka umurimo wawe. Ku mubiri wacu n'imbaraga zacu ntabwo twashobora gukora, ariko iyo tugutabaje nk'Imana urabyishoborera. Reka dukore umurimo wawe kandi dutsindishirwe nawe, kuko ntabwo twashobora kwikorera ubwacu, ariko iyo tugutabaje urabidukorera. Benshi basubiye inyuma, ariko urashaka kubagaruka kuri wowe, kandi udukoresheje natwe twiteguye gukora umurimo wawe. Ngaho komezubane natwe rero mu kanya gato tumaze ahangaha turi kwiga uburyo tugiye gukora umurimo wawe. Reka dutegutse kugaruka kwawe, kandi uraje ntibitinze, kuko ni isezerano dufite muri Yohana 14:23. Kuko ugiye kudutegurira hacu. Reka buri muntu wese agume mu ishyamba ryawe, natwe tugume muri wowe, natwe ryose ubwa Yesu. Arakoze cyane rero Jacques, namwe mwari mudukurikiye n'ukuri mwakoze kuba mwatanze umwanya wanyu abayobozi n'ukuri. Reka nongere mbasabe mupepere, wenda abizera mwabwire bati turi gukora umurimo kandi mureke dufatanye kugira ngo amen kugira ngo ikaze kuri bose. Amen. Reka rero tubabwire ngo nakagaruka hano kuri Precision TV ndetse n'andi matorero, mube muri kwitayarisha n'ukuri. Precision TV izabasura kandi izakomeza gukora umurimo. Nukureka mabwire ngo Imana ibahe umugisha mwese, Imana ibahe umugisha Gasoda. Wakoze cyane, wakoze cyane Jacques, wakoze cyane Sove, wakoze cyane. Wakoze rero cyane, nakagaruka hano kuri Precision TV.